mfite umudamu n'umwana umwe. Turashima Imana itukoze neza. Tugiye kuririmbira Imana. Uyu mushumba ni inshuti yanjye cyane, ndamukunda ni ukuri. Ni umuntu mwiza. Imana abahaye umushumba mwiza, nimujya mwihera mumugurira agasoda ntacyo bitwaye, ni mwiza. Akaturirimbira Imana, ariko reka mbanze mvuge ngo icyo yanditse Imana, icyo yanditse Imana yaracyanditse. Mureka kwano tukiga nyine icyo Imana yanditse aracyanditse. Icyo yanditse Imana, icyo yanditse Imana yaracyanditse. Tukaririmbe yanditse Imana, icyo yanditse. Haleluya. Icyo yanditse Imana yaracyanditse. Icyo yanditse Imana, icyo yanditse Imana yaracyanditse. Icyo yanditse Imana, icyo yanditse. Haleluya. Icyo yanditse Imana yaracyanditse. Icyo yanditse ku buzima bw'umuntu, icyo yanditse Imana yaracyanditse. Icyo yanditse Imana, icyo yanditse. Icyo yanditse Imana yaracyanditse. Namwe turirimbe mu izina rya Yesu. Ogihe gito Imana igiye gukora ibitanga. Ogihe gito Imana igiye gukora ibitangaza. Abavugaga y'ukuri azapfarindwa, niho bagiye kujya bavuga baturira n'umugabo. Ogihe gito Imana igiye gukora ibitangaza. Abavugaga y'ukuri azapfarindwa, niho bagiye kujya bavuga baturira n'umugabo. Dawidi nk'uko Yesayi bamufataga nk'imbwa, Imana iririmba ijuru ikamufata nk'umugabo. Kuko ibyo abantu batekereza si ibyo Imana itekereza. Dawidi nk'uko Yesayi bamufataga nk'imbwa, Imana iririmba ijuru ikamufata nk'umugabo. Kuko ibyo abantu batekereza si ibyo Imana itekereza. Ogihe gito Imana igiye gukora ibitangaza. Abavugaga y'ukuri azapfarindwa, niho bagiye kujya bavuga baturira n'umugabo. Ogihe gito Imana igiye gukora ibitangaza. Abavugaga y'ukuri azapfarindwa, niho bagiye kujya bavuga baturira n'umugabo. Imana nikora ibitangaza bazahindura amagambo yose. Baburana bakayitwikira bakanyishyura. Babumva bikumvikana bo mukabura ijambo, ariko Imana yategeka ukavuga nabo bacecetse. Baburana bakayitwikira bakanyishyura. Babumva bikumvikana bo mukabura ijambo, ariko Imana yategeka ukavuga nabo bacecetse. Bacecetse. Ogihe gito Imana igiye gukora
Imana ibahaye akanya ngo bakuvugire, ariko agahe kabo karangiye ijambo ribaka mu izina rya Yesu. Va ku bandi, katuririmbe ngo va ku bandi, tuzamurire mucuranzi. nubwo bitinze gusohora mwihangane
burya inkoni iri igihe mwihangane. Haleluya, haleluya, Yesu nashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Nubwo bitinde gusohora mwihangane, burya inkoni iri igihe